Reka noneho uyu munsi turebe ukuntu wakora gikotori. Ndabasuhuje cyane abantu mwese mumaze gukora subscribe n'abandi ikaze, kandi niba utarayikora wibuke gukora subscribe kugira ngo ibintu nk'ibi bitazajya bigucika. Ikintu cya mbere twakoze ni ugupima utu ducupa kugira turebe ese turakora amavuta angana gute, kuko ntabwo wakora amavuta ngo ubure ikintu cyo kuyashiramo, nyine urumva byaba ari bizarre. Rero uhita ushiramo amazi ugapima. Amavuta twakoresheje, ingredient twakoresheje ni white oil hamwe n'iyi jelly base. Nizo ingredient ziri main ukeneye, ibindi ni by'inyongera. Tuhita dupima ya white oil yacu. White oil igomba kuba mbese niyo iguha amavuta, naho iriya base yo ikintu igufasha ni ukugira ngo ya mavuta akomere. Rero twahise dupima ayo turi bubone, ubwo turagabanya kabiri tuze kubona jelly base turakoresha. Hano twarapimye dukoresha 350 gram. Tuhita tuza no kuri jelly base nayo turakata. Ubwo 350 ugabanyije kabiri niyo twahise dukoresha. Ntabwo ndi kwibuka ngo ingana gute. Urapima neza kugira ngo, kuko ibaye nkeya ubwo n'amavuta aroroha cyane, yaba nyinshi amavuta agakomera. Rero uba ugomba gupima neza witonze. Ubundi wamara kubona jelly base yawe ugomba gukoresha, igikurikiyeho rero ni ukubicanira. So mukurikire uko video iri buze kugenda, kuko ibindi byose bindi wenda tuvuge amagram n'ibiki na ingredient byose ndabibandikira muri description na process byose. Ntukajye wibagirwa gusoma description. Igikurikiyeho rero ni ukushira ku mbabura yaka, mbese umuriro mwinshi. Warangiza ugaterekaho agasafuriya kakumuka, ukabona gushiramo ya jelly base yawe, ukagenda uyishyushya unagaragura ahashyushye, mbese n'ahandi hakagenda hashyuha gutyo gutyo. Iyo ubonye bimaze kuba amazi ubiteruraho. Njye mbiteruraho, ntago white oil njya nyiteka. Ubiteruraho ukayungurura, ukabona kwita ukurikizaho izindi process zo gushiramo ya white oil. Urabona ko hano yatangiye kuyenga gahoro gahoro, iri kugenda yose iyenga iba amazi. Ubwo igikurikiraho ni ukwita tuyungurura, kuko ubona isa nabi, n'ahantu bazicuruza ubona zidasa neza uko amavuta yawe ushaka ko amera. So turayungurura hakavamo imyanda, ubundi tukabona kwita dushiramo ya white oil yacu. Wamara kwishiramo, igikurikira ni ukwita uravanga neza, mbese byose bikivanga, ukamakinga sure ko byivanze neza. Ubundi twahise dushiramo na glycerine. Glycerine rero yo uko tuyipima, dupima 10% bya mbese by'itoto amount ya gikotori twakoze. Ni ukuvuga ngo niba ari 350, ubwo ni 35 gramu za glycerine, ariko twe twakoresheje 30 gramu. Numva twakuyeho 5. Icyiza cya gikotori cya petroleum jelly ni uko yo ntabwo isaba ibintu byinshi, kandi iyo izina ryawe ryafatishije uracuruza, yewe bayivuga ngo nimbi uzakomeza ucuruza. Gikotori wayikoresha ku birenge, koroshya ibirenge, wayikoresha mu biganza,
bikoroha. So ni amavuta meza. Wafatira urugero kuri vaseline, niyo wayisebya gute n'ubundi ni bizayibuza gucuruza piyesi 1000 ku munsi umwe. Uko nguko niko ugenda wubaka izina ukareka ibintu by'amagambo nyine. Icyakurikiyeho ni kuyitereka. Urayitereka kugeza ihoze kugira tuze gushiramo ibara. Urabona ko hano isa nkaho yamaze guhora. Twahise tuyishira muri firigo kugira ngo byihute, ubundi ukabona gushiramo ibara ryawe. Iyo urishizemo bitarahora ushobora kurisika ko ibara ritandukana, ugasanga hamwe ibara niryakoze, ugasanga amavuta yawe arasa umweru hamwe na rya bara washizemo. Niyo mpamvu ubishiramo bisa nkaho byahoze ariko bitahoze cyane, kuko iyo bihoze cyane nanone birakugora gusuka muri twa ducupa. Nanone iyo bishyushye cyane turiya ducupa dushobora gushya. Mbese urabalansinga, akaba ari bwo amavuta yawe ushiramo ibara ukahita unayasuka muri twa ducupa iyo warangije kubona ko akabara ushaka wakabonye. Twe twashakaga gahondo ariko kadapika cyane. Ni ibyo ngibyo. Noneho icyakurikiyeho ni ugusuka. Mbere yo gusuka ugomba kuba udukombe twawe ubizi neza ko dufite isuku. Wadusanitayizinze n'imipfundikizo yayo wayisanitayizinze, kuko bitabaye ibyo wasiga abantu amamikorobe ugasanga amavuta nta kintu ari kubamarira kubera harimo imyanda. Rero hano ikintu usabwa ni isuku y'utu ducupa n'imipfundikizo yatwo, ubundi ukabona gusuka witonze. Utu ducupa rero ikintu nakubwira ni uko twose hafi twakoze nk'uducupa 10, ariko twose dushobora kuba duhagaze nk'ibiceri 200. Ubwo urabyumva kamwe kagura 250, urumva ko harimo inyungu. Ubwo rero tumaze gusoza gusuka, icyakurikiyeho umwana yaradusanze aratubwira ati rero ndashaka ko nanjye munsigira. Sinzi impamvu abana bakunda gikotori. Amavuta y'amazi ntago bayakunda cyane nk'uko gikotori, sinzi, wagira ngo ni umuco wa Kinyafurika. Ibyo nibirangiye tumaze kumva ngo twamusigiye, nawe aravuga ati ibi ntago bihagije, akajya agenda agakora mu mavuta nawe akisigira. So gikotora abana barayikunda pe, ntabwo ari ibanga. Aya mavuta yasigaye mu gacupa, mu gasafuriya urimo urasuka, ntabwo uyamena cyangwa uyasuke ari muri solide form, kuko ntabwo byaguha forume nziza. Ntabwo wayasuka yabaye solide, nayo urayashyushya ukaza kuyasuka mu rindi cupa. Nta kintu cyo gupfa ubusa kiba gihari. So murakoze cyane kureba ino video. Naho ubutaha wibuke gukora subscribe no kulikinga niba iki kiganiro wagikunze.